ni dasi kuri iyi aperi uvuga uti hari byinshi byo gukosorwa birimo ahanini kureba ikijyanye n'imigurire y'abakinnyi kirasobanutse niba utandukana na Shaibu bavuga guti jyewe byananira ukavuga uti niba nta mukinnyi wakora itandukana na aperi ifite uyu munsi waguhigira igitego kweri uvuga uti nubwo akibuze uyu mukenyi yatanze akaze tenseri yayizunze none se Faustin impamvu abafana ba peri bakumbura Shaibubu ni iyi ngiyi ndayivuga Shaibubu yatsinze ibitego bingahe hafi 10 Shaibubu yakinaga hehe Shaibubu ntiyari mu mediateri ibyo ngibyo mutangaza yagiye avuga ngo byo guhindura imyanya Shaibubu ntiyari umukinnyi wo hagati ntago mbaboma yabuze bakamushyira hagati ibitego akabitsinda kuri atake none ibitego akagenda akabishaka kandi none ari Shaibubu na Rampti wahita monde ngo ujya gutanga ngo imipira harya ngo ni umuseriveri harya ni mukabarise oje ukivuga batu batu ukabona kazi uri wenyine imbere y'izamu ngo umupira ukajya kuwindura ari n'igihe umwataka nawe yari yishyizemo kugiye gutsinda ngo ni umuseriveri umuseriveri ni mukabarise usanga rero icyo kibazo kiragaragara muri aperi abantu bamenye propaganda yayo bagashaka kubyegeka kumutoza yego wenda nawe si ijana ku ijana ariko nurega n'umutoza ariyo tumuvuga nawe n'ubuyobozi wa bwamuzanye ni byose bihurira kububaka ikipe reka ngwe urugero nuko nitugeranya na Rayon Sport baravuga bati ha bati base bati ni ibiki ni ibiki ni ibiki wade aba rero ntibavuga bati uri wade uruwa nta kigenda wa undi wari wamubanjirije yitwa nde Zerifan ntwa bavuntu bavuga nti nta kigenda ariko byageraga kuri Ojeria bagafasha umupira penalty agacanganyukisha n'umusifuzi niyo yabitariyo cyangwa se ariko umusifuzi agashidikanya akayitanga ibyo ntacyo biba bitwaye ku mukinnyi ku ikipe yawe haje uwitwa Ruvumbu urumva Ruvumbu ntiyari umusaza ariko mu minota ye iyo byageraga ku bijyanye no gukora ikinyuranyo mu gihe ikipe ikeneye igitego ako gapira kakufura pya iyo pase nzima ibyara igitego pya uko kuba yagenda bakamutega pya ibyo byose bikakugaragaza nk'umukinnyi ukora ikinyuranyo mu ikipe nubwo abakinnyi bandi baba ari abana kigenda cyangwa se nubwo bose baba bari ku rwego rumwe ariko hakaba harimo umukinnyi ushobora gukora ikinyuranyo mu gihe ikipe yagoberaniwe ukabona nibuza warahari igihe rero ntawe unose urambwira ko ikipe ubwo yatera imbere ite se yagira ku musaruro gute ko aribyo bavuga guti kuri piramide aperi yakoze broke ariko kuko piramide yari ifite abakinnyi bakora ikinyuranyo bajya gusenyagura ya broke bajya gusenyagura ya rwa rukuta wa mukinnyi uri busenyagura urukuta rwa etenseri ukora ikinyuranyo werekana ko ikipe ya aperi itandukanye na etenseri ese aperi iramufite ntawe ukuru niba ntawe si ubwo ntibyesobanura nyine imigurire ni mibi kuko amafaranga yo arahari ariko imigurire yo kandi igihe uwo mukinnyi utamufite ikipe yose izaza igakora broke izakubasha uzakora ibyo wisirisimbe ariko gutera mu izamu bibi ikibazo mutahari ubusa ku busa cyangwa se wenda nihagira akantu kaboneka kamwe cyangwa se ubibe igitego kimwe ku busa mbese ubwo bizaba bitandukaniye nyine n'ibyo mwavuyemo byo mu myaka ishize yavuba ahangaha igisubizo cyihutirwa ni iki igisubizo ni uguhindura uburyo bw'imigurire kuko amafaranga yo kugura abakinnyi yarahari ariko uburyo bw'imigurire imiyoborere n'ubundi irimo inzira zihinduka ariko imiyoborere buriya Faustin imiyoborere ishobora kudahinduka ariko ikanahindura n'uburyo bwo kuyobora ahubwo kuko uburyo bwo kuyobora nibwo bushyiraho ubwo buryo bw'imigurire ubwo uravuga uti niyo ubuyobozi bwa peri bwahinduka ubwaza ikihutirwa bwakoraho ni ukubanza guhindura abagura abakinnyi cyangwa se n'uburyo bagurwamo nicyo cyirukanka kimwe n'abatoza reka ubwo nabyo nyine ko n'umutoza nawe niyo twamuvuga nawe si cyashya ariko n'abakinnyi n'uwo mutoza nawe ari muri abo bagurwa none se ubundi ni umwaperi nawe aragurwa ntabwo ari umutoza ntabwo ari abakinnyi tuvuga gusa abagura abakinnyi gusa tuvuga nabaza n'uwo mutoza ariko ukavuga uti icyambere babanze bahere kuri abo bagura abakinnyi nicyo cyambere cyirukanka nibuze turebe ko abazaba bagura umwaka utaha bazasimbuze ngo abakinnyi birukanke cyane ikipe yabagurira intore za perezida ikipe yo mu rwanda wowe se ikaba ari iyawe niyo yanjye nyine ngeze se niba atabahindura se bizakugira niki aho bijya gupfira ni uko aperi abantu banga ko aperi yavugwa none se ibibazo bya rero ntibivugwa no kwanga ko aperi abantu bayo ntibashaka kwibwiza ukuri cyangwa se ngo bumve umuntu ubabwiza ukuri ahubwo bashaka kumva umuntu ubashuka ari nabyo nyine
iyo turufu navuga bitwaje wa wundi uri bubabwira uti izo mu Rwanda muzajya muzitsinda bitanu ati no kwibaza ibice bizajyamo ngapi abo ngabo nibo bashaka babandi bavuga bati ikipe ya PL irakomeye iradanangiye uvuga kidakomeye kitwara igikombe icyo mu Rwanda se none fasha none se ubu se udatwaye igikombe iyo kiyovu niba yanganyije match imwe ukaba waciye ibikuba urumva ari match imwe ya shampiyona ubwo se ni oya enough is enough niba ari imikinire mutangaza yifuza nk'iyi ngiyi no gutwara ibikombe byo mu Rwanda nk'ibi ngibi ibindi bikubabaje yigumire gutya bikubabaje ikire wowe ntacyo bintwaye utayikunda ubindi bikubabaje oya nimwigumire gutya mu ishakire ni iki ariko mutangaza inama yayi oya nta nama yanyu icyo mfana mutangaza ya urayishakaye nuko agira indi mebyiri uyu munsi aba yavuze ko ibiri muri APR bidashamaje bituma itatera imbere hari abantu bayibeshya uyu munsi akongera akavuga ngo abanyamakuru batayikunda nyine nibashyire ku ruhande abayigurira abakinnyi ubizi bayibeshya bate icyo yajyanye ku isoko ko aricyo wenda yahahishije none gukabya miliyari se abantu miliyari iguramo karamayeri baguze karamayeri wenyine se miliyari urajyana amafaranga yari irari kwa miliyari ishobora kudakoreshwa neza miliyari ibyo wagurira no kugura abakinnyi ba miliyari mu bakinnyi bari mutangaza waba uri umukinnyi w'ibihumbi 200 nawe wowe ubwawe urebye kidebere baba bayabaye ikintu cyabo bwa mbere babanze bamenye umupira bari mu gukina ntabwo ari umujyipadiri igitego si kizaza ngurungu nuko wakoze ibi n'ibi urumva ubu hejuru ya miliyari ijya kurenza ahandi ibyo byawe bireke ikipe igira ba nyirayo urumva bakamenya uko baganira n'ikipe yabo bakamenya uko bashaka intsinzi yabo ibyo bindi byawe ujya kubabwira tubwire ko ushaka intsinzi kurenza gukora imyitozo no kuraza abakinnyi heza no kubaha amaprime ibyo rero atari wowe witanga se ko byose biri muri kontra urashaka ko APR ijya kuroga koko ni akazi kawe njye ndabivuga ko APR ijya kuroga njye ndabivuga njye gukora iki njye ndabivuga ubuyobozi bwa APR buriho Richard n'abo mukorana mwago nimugumaho nta kibazo ariko nk'aba bade nibifuza ko mujya kuroga ngo kugira ngo mujye ndabivuga se bari bagira inama yo gushaka ibitego ngo ikipe nizagenda gipadiri izagenda kihe buhe buryo nitagenda gipadiri uzayiha urwamenyo nyine nigenda gipadiri uzayiha urwamenyo nk'uko uri mu kwihanga urashaka nk'uko uri mu kwihanga wabyutse mu gitondo urumva wiha urwamenyo uhereye ejo wiha urwamenyo kubera iki ubu ngubu niyo bakishyizemo yanakibye reka tubare urugero oya niyo bagishyizemo yanakibye urumva oya genda ibyo byawe ujye kubona urwamenyo ushyiramo televiziyo cyangwa ujye muri hamwe umupira ntawe umanukira none amanukisha iki kamanuye n'ubizi amanukisha iki mbabarira ntabyo mvuga warunutse ngo ndakamanuke ndabaza amanukisha uretse kumanukisha abakinnyi yaguze beza yaba amanukisha ntabwo wemera ko umupira ni na nyuma yaho ushyiraho n'uduteguzo uduhese ko mutatu tubwire gutegura abakinnyi ni ukubajyana mu myitozo ukabakoresha imyitozo yose isabwa ukabakarara muri hoteli nziza ibyo ni ikinyoma cya runidasi irabizi n'ibindi byo binyoma bya runidasi bya pl yarabikoze ngo yari kose byinshi urashaka mu burozi ibyo ntibyawuvuze mutangaza ajya arashinja ubuyobozi bwa pl kudategura ubu yanjye ibyo ntabwo ni ibyanjye mvuze ntabwo ari ibya pl ntibihese nyine wayipfiriye w'urwamenyo wayikubise ahangaha njyewe uri muri ayivugiriza induru ntabwo aperi ndi kuyivugiriza induru va ku gatsiko kawe ugenda uzi ujye uvuga ibintu wabonye aperi n'itsindwa ibitsinzwe nk'ikipe nta kipe idatsindwa nta kipe itanganya nishake abayigurira abakinnyi bajyanye n'ubushobozi abo wagira ngo ufitanye ikibazo wagira ngo bibibye wagira ngo bibye mu mufuka wawe abakinnyi beza bariho abo wagira ngo bibye mu mufuka wawe urumva aho intero watangiye oya igitangira kubagura APR yavuye muri sisiteme yo gukinisha abanyarwanda ishaka kurenga urwego yari iriho izarurenga ntabwo ariwe uzarutegeka se uzarugenera ntabwo igitekerezo cyawe ntabwo igitekerezo cyawe kizabyuka ngo cyubake APR nta na rimwe
igitekerezo cyawe kizarenga ino radio uce kubaka pe umutangaza kuri wowe kuri wowe umutangaza kuri wowe oya ubonye byo kugura abakinnyi bipfuye ashaka kuyobora mu burozi uyobe ngeze ujyamo ni njye ujya amafaranga yavuze ngo ntikagende gipadi igende gipaga ibyo byawe ni iki ikintu kitari cya gipadi oya fosinyo ikintu kitari cya gipadi contrary ikintu kitari cya gipadi kibari iki umukanya ari mu gusimbiza abakinnyi batarero mukanya ari mu gusimbiza mapere ngo yabiyobe ngo abantu batarero kari ntikagenda gipadi bizagenda gice gutegura pere rabikora ntabyo none se imyitozo neza barya neza ahubwo wende ishwa ko yarakoze amakosa mu byo kugura abakinnyi niyo ibyo nibyo yakosora ibyo gutegura ubusuranga ngo iki ovu niyo wayihubura ubwo buroze tuvuga ira cyo vimeze kuri asibyo twaganiraga mu cyaro cyo vuburozi bwa ifashe iki uburozi wabonye ubujya none se mundi gutegura nawe tuvugisha gutegura kundi tuvuga nabyo sinzi ibindi wori kuvuga kimwe mu byo twanashimye Colonel Richard Karasira retired Colonel Richard Karasira n'uguca ibyo bintu n'uguca ibyo bintu kandi kuko bigaragara ko njya ndukaho mwirukana niba byaracitse rero igisa mwirukana buri munsi umucirwa gupfa oya ntaseze kubera iki cyaha hano ntabwo urumva ngo bagiye mukaye nakoje ubuyobozi gatura ngo bagiye kubavanaho urumva fosi wowe wirwa umucirwa nta makuru avuga ko ubuyobozi bugiye none se nyina bamubaye si wowe ze ubiza na ariko reka mvuge buramutse buhindutse buramutse bugumyeho fosite cyaho tiriti imana umutoza atangiye kugira ubwoba ndagushimira ndagushimira uyu mutoza atangiye kugira ubwoba akakuza muri press conference urumva niba niba misiri ataravuze umva fosite ejo akaba ataravuze ndagushimira kuba bwaraciye ubuze umutoza atangiye kugira ubwoba ariko nawe turamwibazaho ntagushimira atangiye kugira ubwoba cyarangase oya byo byo byiruke ntagushimira uri muza bwirukana twumvikane oya abushimira bwirukana oya namba urashyira utiyeri abushima abwirukana buri munsi ubucira ubwo gutega ndabushima oya buri munsi urabwirukana ndabushime ndabushima siki ushima zakoze cyangwa se umaze kumwirukana ishuri umaze kumubwira ko bazamwirukana igihe buzakora none ndaburetse mutanga zajya banza uvuge nawe oya nawe oya shirotiyeri ndashima ubuyobozi bwa ubushima yije riperi urabushima yije buretse ko bwa kandi bataragiye matsinda si wavuze ejo mundi bavuze ngo uraje kurya ururimi rwawe ejo mundi barabwiraga ngo ntabwo yagiye matsinda ejo mundi ntabwo avuze ko tagiye matsinda mvugura kurikira oya ntabwo uvuga ndashima ubuyobozi bwa riperi wandi uvuga butsiri ndashima ubuyobozi bwa ariko bwaciye uburozi mu ikipe yabo bugaca ndetse n'ubusambo bwa ruswa butangwa mu bakinnyi banyuranyura mu bakinnyi n'abasifuzi n'ibiki byose ubu buyobozi bwa Richard ndabushima bwatuma bunatuma bwiruka bwirukana byongeye bishyireho ikipe ya APR itwara igikombe cy'umwaka ushize abantu bose bavuga bati iyo baje ngo nitwavuga kuri etape y'ibintu risaba ko ukora ukabihakana ariko rero ururimi rwawe urimo ururya ushaka uri inyonga nyenga nawe uravuga ku mwanya tuwufite ntabwo twakora ikiganiro gutya ariko rero nta bunenga guha icyizere aba bantu babagurira abakinnyi kuko bigaragara ko babagurira abakinnyi batabavana ku rwego bari bariho ngo babageze ku rundi rwego rwisumbuye ubuyobozi rero bugumyeho byaba byiza butandukanye n'aba bantu babagurira abakinnyi bwanavaho haza ubundi bukabanza kwirukana abo bantu babagurira abakinnyi kuko barabapfunyikira ndashoje tsirite imana ntibamushyiremo nta kindi yes reka twumve coach tsieri ariko mutangaza agi nawe aribaza ku mutoza Darkonovic nawe ari gutangaza amakuru reka nawe arakemangwa niboneze kuri cyo utarwanje kureba ariko siwe kibazo ugira abakinnyi ariko urabishaka mu bayobozi bagura abakinnyi wowe niwe uraga kureba ikirere cyawe wari gushaka gutunga itoroshi mutoza nawe wowe ugasanya ngo ni kampeni mutangaza ngiye mutangaza agi wamubwiye uje ku mwanya muri kosmosi mutoza we twatakaje amanota twari tuteganije gutsinda ariko umupira nuko bibaho kandi hari ibyo natwe tumaze kwiga kuri iyi maci kuko hari ibintu tugomba gukosora kuko hari ibintu bigaragara ko tugomba guteganya mu minsi y'imbere maci ntabwo yabaye nabi twakinye gusa wabonye ko etensire ari defasive nta niyo mpamvu ubonye n'umuyobozi waba urimo kwishima kubona iri nota rimwe ariko kuri twe ni nka defete ariko nuko tugomba kwiga no kwemera ko hari ibintu bidutegereza imbere nko par exemple ukuntu abakinnyi batangira kuryama ku munota wa nyuma ku munota wa mbere kugeraho ku munota wa nyuma nabyo tugomba kubyigaho kugira ngo tuzabifatire ingamba mu minsi y'imbere aya ntabwo ari byo ntabwo ari ibyo byo byararangiye ubu tuzi ko turi muri competition ya ligue no muri championnat ntabwo ari match imwe gusa championnat ni consistance ya saison yose iyi match ya mbere nibyo twasitaye bibaho aho turabizi ariko ibyo nabonye ni uko gusa tugomba kumenya ukuntu twajera kuko amakipe menshi bigaragara ko azajya aryama cyane muri match
nago tuziregreta effectif ya pe na bakinyi 30 urumva ko nimba mukinyi umwe adahari nta excuse twagira ngo kubera mukinyi adahari ari impamvu itumye adahari yasabye uruhusha ariko abandi bo barahari ziranisho ya entraîneur tugomba kuzubaha kandi uko nubonye uko kuvana umuntu w'imbere ugashira undi amataka no kuranforce attaque ibyo nakibazo gihari nacyo ya dutegereje ko muganga aduha raporo. Leo ni dasi na mtangazaji nguo rero Timana magambo ye abishaga uyu mutoza mukuru nawe nyine afite ikibazo nibyo navugaga nabwiraga mutana wese no ndasi nibaje ku juno ya mbere atangiye guhunga itangaza makuru sibyo bizajya kujera ku juno ya 10 ya meza ati ubwo ni bayobozi nanga manze murebe equipe niyo mwarazanye umutoza urumva match ya hano twarabivugaga pyramide ati iwabo niba ritaravuze je nuko bajyanye abanyamakuru babo ariko se noneho arabizi mategeko ya Rwanda Premier League muri kontra y'mwavuze ko agomba kuba ari kuvugana n'abanyamakuru atangiye kuhunga niba atangiye guhunga itangaza makuru akakanya ku munsi wa mbere wa championnat unganyije abantu bagomba kubaza ibyo wakinye mu kibuga ukaba utangiye kubahunga bizagira kuri jeune cumi muri imezi ute ubwo nubwo babwo batoza benshi ba cyane cyane batoza muri bihugu byacu iyo yanganyije cyangwa se operation yanganyije se niyavugaga urumva cyangwa se yatsinzwe naye navuze benshi bakunda kugira bakanga kwitabira itangaza makuru ari nabyo mpamvu wenda Rwanda Premier League yashyizeho ayo mategeko atserifoje nibyo ntiyabikanga nanye navuze bamwe ariko icyo navugaga nawe yaraguzwe abamuguze nabo bagomba kubibazwa nyine none se wewe hari ubwo nawe se akazi si nk'abakinnyi zo ugira ngo yega niwe wa mbere ubanza kubazwa ikipe ntabwo abayobozi babanza kubazwa ikipe yewe niwe wa mbere bose tuhanyuze oye we ni ugiye atayitoroshe ubanza ukayigesha no kumutoza umutoza mwamuguriye abakinnyi akubwira ati sinabiguriye ni nini uzagenda ukimubaze nabikubwira gutyo azakubwire gutyo urumva ubwo rero nuko nguko ngayo nguko iyo ni abatoza uburyo bwo gushyira abakinnyi ni mu bivugurure muri rusange kugira ngo apeli ariko ku makuru ufite ngo hari impinduka mu miyoborere ibindi byo tuzatekereza ko habaye izo mpinduka n'ibindi bizagenda bikorwaho ariko icyo mutangazaje nanone avuga ubwo nanu kureba izindi matches zitaho ko bazikina ariko bigumye gutya APR rwose nta kizere irimo iratanga cyangwa gusa championnat ko yitwara kuba hari cyari kare kuvuga ngo twara championnat byo nta kidasanzwe kuyitwara byo ni nibisanzwe oye rekareka jwa no gutsindwa match cyane kare kandi APR uyijija nyine kwijija mu Rwanda biba bikoye twaje rero no kuri Rayon Sport nayo yari mu bafu ariko umukino 27 idatsindwa kwizekaza nabyo nibyo nabyo nibyo irubavu rero hari ariyo indi match ikomeye Faustin tujyane mu rwose Rayon Sport ni ikipe ya Rutsiro kino nabo bari witabiriwe twa twahereye ku bwitabire kabisa shimira abakunzi bari bagarutse nabo ku kibuga rwose benshi bari benshi bagenda bigaragaza yes ubwo rero ni umukino wabaye ku munsi wa gatandatu abareyo bari babukereye stade yari yakubise iruzura Rutsiro nayo karokare bari bagakoze sinzi agafaranga bari ariko ubuyobozi bwabo numvise ngo akarere kabo kagena miliyoni 200 karere ka Rutsiro ahagaze neza cyane abeshya aho ngaho meya yarabeshye aya make nyine tenseri hanyuma rero umukino w'amagambo abanyamakuru bavuga menshi yari yaje ku kibuga na meya ubu kandi ni bahura wenda na kandi bahura amagaju n'amagaju naza meya wa Rubavu niwe wavugana yari haranambaye jeze tenseri abanyamakuru ati ibibazo bya mikoro turabona ibintu ni abanyamakuru bagenda bakabisheshekariza abantu ikipe inzara iya perisa kuhirya bitego wari kugenda ukatubwira ngo ikipe yigaga urabona ngo biraducitse ngo reka izindi zizaducika yabonye akarezi ritaka amuvugiraho ikipe ni irya twagiye rero ku mukino wa Rayon Sport harimo umutumere urajya gisambo cya Rayon Sport nicyo cyari mu izamu hakaza Eugene Habyarimana kapiteni wabo urumva hakaza uwitwa Mbandu Muzayirwa wari wambaye 16 Mbandu Olivier umazemo imyaka gihe hakaza uwitwa Shaka arya Shaka Philibert wakinnye n'umukuru ariko w'igisamburo kuko arakina neza ariko muri iyi minsi niko ni igisamburo kuko kuba akaza uwitwa Alex Ngirimana ariko umupira warapfapa rero sikora ikabona igitego nawe yishya kuya wambaza imana rewe urumva kawunga akaza Jeremy umukongomani wakinaga muri za Restore mu mbere Jeremy uramwibuka urumva akaza Kwizera uyu nawe yimazemo igihe Eric urumva akaza Nizeyimana Jean Claude Rutsiro
hakaza mu mbere wundi wari wambaye nimero 10 naye mwiza Jonas mbere nawe wakinaga muri Etoile de l'Est oya nago cyakinagarutsiro yamanukanye nayo arongera na zamuka kaza Ive wakinaga muri Igorila nawe uramuzi habibi Ariko ko migambi yambwiye kuri mu mbere wundi uri awanyuze muri za Etoile yakinye imbere ya baruvumu ufite ngira imana ukagira kawunga ukagira uwo mumere ukagira uvumbu ukagira jene gaza ari imana ameze ko ngo uvumbu yaje muri vita mufata nk'umu nk'icyitegererezo ukagira barutsiro bari barawuretse ba eshabu yari na izo nzira yon sport yarakina ukagira niyo mpamvu nakubwiraga wowe wasekaga amakipe yayo Kigali nayo ayo kipe nayo arya babeshya ngo yavuze nyine ariko ari mutundu Rayon Sport yari ifite academy ndiyaye yarari mwizamo Mborenga fitina yacaga ku ruhande rw'ibumoso bugingo akimu rw'ibumoso bugingo akimu rw'iburyo Mborenga Sabimana Aimable waje no kuvunikira muri uyu mukino turabigarukaho yararimo ari kumwe na Omar Nying hanyuma Niyonzima Olivier Sef yarahari Aruna Musa Majariwa hagati mu kibuga imbere yabo Muhire Kevin hanyuma Basane Aziz Kuranya yacaga ku ruhande Iraguha Haji nawe ku rundi ruhande Sharire Bare kabisa ariwe watakira Rayon dore n'ibyo byose ugumvisha amazina wavuga uti Rutsiro irabirya byinshi ariko wajya mu mikinire ukavuga uti ko mbona wowe Rutsiro yakamejeje mutangaza nti nako rero mu mikinire Rayon Sport yatangiye yataka cyane cyane uruhande rwacagaho Aziz Basane mpira rwose ari mu buryo ariko nabwo nta mashoti akomeye ya Runoma Tumire yaterwaga uretse zo kazo babonaga minota ya mbere ari corner yatewe nzizo mari nyinga gerageza gushyira umutuca ku ruhande gato cyane hanyuma nandi makros ya Bugingo Hakim na wakinye umupira mwiza cyane nabahereza Charles Bare akagira cya kintu kiwe gutsinda igitego byasaba ko yabona imipira nk'icumi cyangwa se 15 nawe ararata cyane nubwo wa create yarakora ariko ararata cyane Rutsiro rero kananyuzamo igakora ama counter attack yo yakinaga inyuma ariko umupira irabuhererekanya neza bazamo kaneza babahanize Marco de Rutsiro ba kare mu buryo rwose kandi bunagaragara iyi Rutsiro iyo umuntu iza ku profita Febrese za Lyon Sport za ziri mediano umuntu witwa Sef kicambira agomba ko yabonye igitego hara urutsiro yabakorobye aragenda pasa umpira nabe rwa mu buvuni uri ayagucenga yamazi yaragoze aragenda intege ziramucira ayitura hasi ariko Rayon Sport yamenye no gucenga ubwandi mediane Rayon Sport itarakinaga rwose ubwo Rayon Sport ikanagorwa cyane n'aka kamumbere Jonas kandi nawe wayicengaga cyane mu hagati mu kibuga ariko nabo Rutsiro nta okazio baremye nuko Rayon Sport niyo yabonye uburyo bwinshi mu gice cya mbere ariko nabo imipira igenda izamuka hejuru Rutsiro ariyo mpira yizanyirira nawe na nyine ntamba ataka ifite amugere babiri barawuzi pe ariko baragura bitayizamba amwataka na Rayon Sport ariko bikaba gutyo na amashoti bageragezaga ya kure habiriwe nta kintu nk'umwataka wabine mwabiri niwe ukina umwataka ubwo rero akaba wambaza imana rero kawunga wari wamaritse cyane Muhire Kevin kwa mutoza Gatera Musa avuga ati Kevin ni umwe mu bakinyi Rayon Sport ifite bagerageza gukina umupira kawunga ntabwo yamwemereye ko Kevin akina rwose ni match Muhire Kevin atakinye neza iyi match y'Urutsiro yariturunaga nawe ka ikipe akayirya ku mupira ukabona arakina ibintu byinshi byiwe ku giti cyo kwigaragaza nk'umukinyi ariko ugasanga ibyo gufasha nk'ikipe ntabwo bifite aranabimubwiye rwose urumva wamubwiye icyo mutekerezaho mwaga ati byaboneka nawe kira mwizamu witurna ku mupira uri aho ngaho ukabona ikibuga cyose bakigenda ariko kashaka umusaruro wakoze ukabubura urumva koroneri ukayarwanira kuyatera urumva reka kureje nk'ubu hari nahoze nkigana na Migambi ntabwo koroneri zo ku mpande zombi zagatewe na Muhire Kevin iy'ibumoso yagatewe na Bugingo Hakim ari ya koroneri bisa nigonga n'umuzamu yinjiramo irasohoka zose niwe waziteye kandi Rayon Sport yakereye kona yabonye amakona
byibuza kubona zirengesheje muri iyi match. So ugasanga rero Muhire Kevin uretse ukicambe bona ko Lyon Sport yagimira nkivunga block inyuma bagasanga ikipe rasho yarutsire yabuza itoborera defense yari. Hanyuma rero Lyon Sport mu gice cya kabiri nyuma y'uburangare hari agakosa kari kabaye mu rubuga rwa Lyon Sport mutoza niya musivuze ntiyabyitaho byari avantage Lyon Sport rizamukira mu gihe rutsire kirangaye uko witwa Iraguha Haji nyuma guherekanya umupira Muhire Kevin yaramuhaye ara kontrola abanza aranacenga rwose arahindukira ukira mu kaguru k'iburyo neza are kuri shot rya kure nko muri metero 23 gutyo 25 ari kuri shot rya kure rwose igitego kijyamo matumere rwose akanura maso niyamenye uko bigenze sigako kantu kari kabaye kameze gati ntago karamaga muri penalty ariko nakosa rya ririmo ntaga contact kari kabaye muri box aho umukinyi wabasigara ryamye wenda bavuga tumenyeze tozo ya MCF sabanga karenga muri bakamuvura niba nta kibazo ariko nabo nago waburanaga penalty ubwo rero Lyon Sport rwose tsinda icyo gitego cya Haji ariko kuva icyo gihe ihitiba nka reyo yo kuri gasoge ijya kwiryamira pe tangazaje ikipe igerageza gukora impinduka ariko zitaze vite nashuwa icyo zitanga n'ubundi ikipe yarutsiro niyo ubona yagiye ishyiramo abakinnyi ukabona wenda nibo bari mu kuzaba imoso bari mu mbere cy'abantu bamenya uyu Robert nyo nabo abantu bibaza ubwo ubwoba bwaho bushingiye yego twa watangajire niba kiriyo na uriyo yari igendeye ari mwiza cyane ubwo rero rutsiro Lyon Sport yakoze mbere na mbere bakoze impinduka bakuramo save bakinaga nabi bigaragara amaso ariko nanone gukuramo save bakavuga sese kana mugire ruje ubundi byo subwoba sugu komeza gutinya Kevin asubiye mwanya we papure yakaza akajyamo urumva chipi katakindi ariko ukabona ntiyazanye umukaseri ukagira ngo ni mediane ikipe iramo umurusha urumva kuvuga ngo ya mikinire yo kuri gasogi n'ubundi rongera yasanga nibyo aza rero kongera kwinjizamo Bagayogo Bagayogo muzana ari umwana ahita ajya mujyana kuhengerwa ku ruhande amukinisha ahantu rwose hatariho hatariho ariko ikipe yose iri inyuma Lyon Sport idakina rwose iyo rutsiro niyo akina kudupase rero nitatsiko guhana ahantu ubona rwose inabarusha umwuka ko byagezeho majyariwa ahigwa ikarita neza Celestin aramwihorera ari nako ubwo Mabure nawe yari yahawe umwanya Ndiyanye nyuma y'imvune yagize kabisa ako twe twagasimbutse Ndiyanye yinjiramo akina neza rwose ku buryo bamwe bavuye hariya bavuga bati Mabure bita attention cyatse ni bo bita ikipe yari ikibazo ni yamibare y'abanyamahanga Mabure ibindi cyane Lyon Sport zabikina ibi ngibi ndakubwiza ukuri cyane abanyamahanga bicara rero ni dasa ari benshi ari kandi na Robert nyukunda ku defend ni dora ikibazo kiri urumva muri mwizamu byanze kunze ni umunyamahanga sibyo umwe ugize ntuze yo kugira abadefenseri babiri batatu nyine batatu babanyamahanga babiri ubwo nyine babaye bakiri batatu abanyamahanga system yo kwataka no gushaka no kudefanda hasigaye batatu kandi ubwo na majari ari hagati ariko rero mwambwa ni wawe ntago byashoboka kuko babiri si uko byagenda byose none haji ntagashobora kuza gukina imikino isa gutya sinzi icyo namutangaza hagiye yakoze harimo abura akamubwira ati genda cyangwa se babanyasaze bakamuramutsa akabona kujya yaravunikiye agakina nzi nakubwira gakubwiye sinabikubwira ngo shobora guhavunikira iyo maje za bizi akareri faranga nari ariko nabyo abantu bashidikaje none siramvune yirakomeye yagiye mu kipe y'igihugu se byihorere nayo iriya mvune nayo iriya mvune nayo abantu bayihuza no gukomeza gutaka no kwitatsa kugira ngo kuri derby bamunamukenere cyangwa se nibyo amavubi nabyo atayiburamo umwanya baravuga na concentrate ariko niba yamuhiye ntabwo ari mvune igaragaza ngo muca mu cyuma tukareba mutangaza nta kintu se bamuhaye nibuze gitoya cyangwa se cyo kumukiza na kimwe oya yumvise ubutumwa bwa none nanakubwire Aimable ari mu bakinnyi baryohewe cyane none se mutangaza karagatse ko kari kari yaruzi ko ariko kari muri dero tunyenyeri ari ari baba twategura machi nene muri keve amubwiye ati muri reyo ko tubaho ni gutya wewe byihorere ibyo biringanisa ni wayo ni 30 zikenyereye ni yari yaranze kujya mu myitozo ngo no tubaye mutatu zarazifite ndi muri mubwira ngo ikipe yagiye ugira nk'isambu ya so ibi guhipora icyo ushaka abantu bari kumutaka ngo niwe mukinnyi umaze kugurwa amafaranga menshi nabwira nta mafaranga ikipe wayifatiye wayigize nk'iya so urayibyuka ugatibwe ati ndakora iki ndakora iki uko ubwiza ukuri rero n'izindi ugize ubwiza oya nabo iyo twawe bariya ndabibabwira ariko ugiye reka ibyo ngibyo
ibyo ni bya byari byakacupa naga byari byo kujya kuri radio ngiye naga cupa kavugaga ntabwo yari wowe ko mutanga zagiye naga cupa kavugaga yes hanyuma rero nabo batangaza rigacyane rutsiri ikomeza nayo kugenda yataka ariko bi ntagaraga umusaruro ari shot bateka dimendiaye komeye cyane byashobora ko wavamo igitego kabisa yari yaturetse ubona ko nawe kizere amaze kugirirwa kibyaza umusaruro koruneri rutsiri nazibona nyishu niyo mpamvu abadefanseri bagaragaye nyine ko bakinnye neza birumva ahantu ujya kuvuga mu mudefanseri wo muri agisi yakinnye neza ni uko siporo yari yatatswe pepepepe hari aho igice umuntu usivuze asivuje umukinnyi we n'izamu wenyine wa rutsiro umupira utera umutwe ugiye hejuru izamu iyo Rayon Sports tuvuga nayo nta mikinire gatera se ko nzi ko yahuraga na Rayon mu mwaka yakaniye ndibuka kuri wa mukino yabwiraga wa mutoza ati yantutse ngo ndi hajye ngo namwumvise mu cyaraba ntuka ati yabaga yanganyije akabona ko yakomeye ari gutangaza iyi nayo yagiye yitotombera imisifurire agenda yarakaye cyane imisifurire yarose rwose yamushyiriye Celestinosi ngo yasifuye neza karaho yashyiragamo imiyaga akavuga ati kipe bataza kwishyura yacu Celestin yari umutuku umuntu yakubise umuntu inkokora mu maso urumva ruvunoza uyu mukaseri wa Rayon Sports w'umugongomani z'amajyariwe arabanza aramwihaniza muri rya kosa gufura akurura umuntu muri kufura sibyo umuntu wari wamaze kumwihaniza woninga uburenda ko yakubise n'umuntu hari jone yari yabonye jone kare mu gice cya mbere arangije arongera aza arijisha ahita atereka kufura ntiyanamureba amaso oya nta karita wahita umuha ikarita ari kuza amakosa yari yakoze wowe hari uzi gukubita umuntu amaso niho ntituzi ko ari jone gatera se hari icyo yavuze reka tumwumve gatera musakaza ariko umushuti wanjye nizere ko tuvuga Robertinho yonsi ntakinire gukina rwose ariko Novici aramutandika akoba kuko abakunzi bari bavuga ko bazamuye ikize bose mbona ari bamwe ibyo bireke ikizakora kuri aya manje ni bya bintu bya mutangazaji yivugira naho ubundi by'amakipe byo mu kibuga nazo ziri aho ngaho zirabayabaye rwose zombi ukabikora mu mahoro batapura byivuze kuko ibyo bintu mu mahoro katubumva abatoroza rero dore kuri gatera musa turasoreza kuri Robertinho baragiramo icyarimwe twumve icyo bavuze nyuma y'uyu mukino ni match ya mbere dutsinzwe ariko ntabwo nabyifuzaga gutsindwa kuko nanjye nifuzaga gutsinda ariko ntabwo byakunze ariko ni nako umupira umeze navuga ko nagerageje gukina ariko ntabwo byakunze ko navuga kuko bagerageje ikosa twakoze ni rimwe ni igitego badutsinze twamuhaye chance yo gutegura arashota mu izamu igitego kirajyamo ariko kuri njyewe ekipe yanjye na n'ubu iracyitwara neza hari uburyo bwo kwitwara neza hari uburyo bubiri hari uburyo ushobora kwitwara neza watsinzwe ushobora no kwitwara neza watsinze ariko njyewe buri munsi ndeba eske le consigne cyangwa se ibyo natanze babyubahirije ibyo nibyo ngenderaho bagerageje amakosa yandi nayo gukosora navuga ko uno munsi nta mahirwe twagize yego icya mbere ni ku maintenant kuguma muri première division kuko ni ekipe ivuye mu deuxième division ndimo ndayitegura ariko twaguze abakinnyi twongeyemo abandi ni ekipe ndimo ndategura ntabwo bivuze yuko tutahatana ni ekipe nziza turakina nabonye ko bishoboka byose intego zacu ni ukuguma mu cya mbere wenda ntituze mu maekipe wenda imyanya icumi ya nyuma imyanya icumi ya mbere c'est bien kurusha Je suis très content pour le match aujourd'hui. C'est pas la première fois qu'on fait ça. Jouer à l'extérieur avec le gazon comme ça, c'est pas facile, c'est trop difficile. On a changé notre façon de jouer à cause du terrain d'ici. Mais moi aussi, je vais vous donner félicitations à notre opponente parce qu'ils ont très bien joué. Ils ont profité parfois du contre-attaque. Très rapide, ça c'est très dangereux de jouer comme ça parce que nous sommes habitués à faire circuler la balle, utiliser le samba, etc. Et l'équipe adverse jouer à domicile, c'est pas facile parce que le football, il y a beaucoup de gens qui parlent et vous gagnez 3-0, 4-0, c'est bon, c'est normal. Gagner de 1-0, c'est pas bon, c'est 3 points. Non, félicitations à notre opponent.
de uma très bonne équipe, Léa de Jô bagarrou. E eu vou te dizer uma coisa: todo mundo conhece o Robertinho, ok? Ça, il y a beaucoup de gens, c'est pas beaucoup de gens, un petit peu de gens qui doivent respecter tout ce qu'on a déjà fait avant ici. Attention, le Rayon avec moi, on a gagné 4 titres et qualification de la quart de finale pour la Champions League contre USMRG. Il n'y a aucun d'autre personne qui a gagné plus que moi ici. Et plus, c'est pas le dirigeant qui m'a appelé pour venir ici, c'est le supporter qui m'a demandé, qui m'a appelé, qui a pleuré, et après le club m'a appelé, et moi j'ai dit ok, je vais accepter, parce que Rayon m'a donné la première chance dans l'Afrique pour montrer mon travail. C'est pour ça que je suis... Ah, tu es dans ce magambo, Machini. Oui, mais c'est un peu comme ça, il y a un nagiye mu matsinda ngo nagiye birashaje agira ivuge mu idahinduka nangaje nahise marije n'abamorinyo batwaye ngo yatwaye igikombe abare barakibatiwe utazajya utsimba igitagati nabuze banuza bandi n'abandi n'umwe atabivuga arabinwigiriza cyane ibintu birashaje nawe ntabwo azaramba nakubwiye abatoza barashaje niyo nakubwiye abatoza bashaje cyangwa bikubwira kuri APR arashaje ibyo avuga n'arondagura ngo ntaho zingo nayo ubwo ni uburondogozi uburondogora ni kumwe ko abasaza bavugaga mu ikipe bagarutse wavuze ko bawishimye ko bari morale ko na prime bahise bayitangira ku kibuga ubuze n'abatsinze ati ngiye kwitegura aperi n'ibiki byose abakinnyi ntabwo twakiye neza urumva ibyo by'amatsinda ahubwo navuge ngo ntabwo abakinnyi barakina ibyo nshaka yagiye kubitwibutsa ntabwo turashimisha abavana turacyakina ivami na irite nawe ko yavuga ko bifite amakaboko ibyo bintu rwose byavugutwe nabanze ko banyanga none rumberitiyeri kubyiyitirira arabivuga imyaka icumi na wa murundi umusifuzi yavuga ati ngaho karaka gato karakura nyine gato karakura niti gato k'imana gato karakura ibi bintu kuki byibutse bagacinya ndetse bagarutse yavuga ati ndishima ko rwose motivasiyo yabonetse ikipe irimo iratsinda ngiye kubaka nanjye ikipe kubera ko ngiye gutegura aperi ariko uratubwira iby'amatsinda ahubwo uyu mutoza aperi ni mutatura ntabwo ntabwo azaramukagira umutoza wa yes hanyuma rero ni ibyo ngibyo ubwo mikino ya shampiyona yabaye ihagaze abantu ni ukuza kujya gukurikira iyo 45 y'ikipe ya polisi na viziyo ubundi ntituzi igihe bizagarukira shampiyona wamenya uyu mutoza nawe wawe mwigisha wawe ari kuvuna umwe hakongezwa undi ubwo rero ni nako yavugaga twagiye ku ikipe y'igihugu iminota rega dusigaranye mike kadukubite n'ikipe y'igihugu ubwo yatangiye umwiherero umutoza akavuga ati witwa Sahabu narirukanye uwitwa Rafael Roque ndirukana ati ni abantu baneze ibibazo mu mwiherero tigewe rero mba ngeneye umukinnyi ushobotse kurusha gushobora ati buri gihe iyo wankoreye rukare nziza twatsinda turi kumwe abo ati nabahagaritse mu gihe kitazwi ariko Sahabu ngo sinabonye ngo n'ubundi yaragiye no mu bana nyamara murarenganya mwigisha naho akina bamujyanye mu bana yavuye mu mvune yabanzagamo urumva byashoboka ubwo rero mwirenganya mwigisha cyangwa akajya mu bana kubera na disipurine mwigisha nabonye na manager batabyumva kimwe kandi uyu mwana nawe urumva agendera kuri management ye niba igihugu kitegera manager we mwigisha urajya kubanza kuvugana n'umukinnyi ngo aze kare wabanje guhamagara manager sibyo ariko nyine barahamagarwa nyine baciye 38 ubundi byose niyo bagiye kujya rokari ubwo ni ukuzareba nyine uko bazagenda baza n'uko uburyo bateze buhakwe yaragarutse uriya munyeza muhake kerema yagarutse muri lisite ubwo undi Maxime yasohotsemo kuko nawe uyu mukinnyi bita Salim Abdallah Salim Abdallah ni umwana ufite ababyeyi umwe w'umunyarwanda undi w'umugande yakina ikipe ntoya z'abaganda burya ni uwarwibutso kereva agira ngo arakubeshya n'ubu yaramutoje hano mu Rwanda mbere yuko agenda ibyo si mbi kina muri Musanze ngo arabuze mwinshi cyane abantu barebye Musanze ngo azi umupira mwinshi shize mbakinnyi bakiri muri siporo agomba kuzamo ni uko bajemo akavuyo agomba kuba ari inshyu twagiye mu cyiciro cya kabiri none icyiciro cya kabiri imikino imwe n'imwe tuwari dore senganyije na rege mwese bibiri kuri bibiri esperance nganya n'intare bibiri kuri bibiri adagisi damusiteridamu itsinda impesa ibitego bibiri kuri kimwe
naho Nyanza twataramye. Nyanza twataramye itsinda Motari ibitego biri kuri kimwe, ariko Motari yavuye Nyanza yivujuta bavugiriza amahoni igisipuje ngo baturi igisipuje isambo twayisambo we bari uratangiye bavugiye inyuma ndabwirawo ko umusipuzi w'ibya Motari amahoni yawo abakira Motari yaratsinze ukoze umotari umwe ugashaka kwiruka turamukikiza dufashe igisambo dore ngo iki kiratwije kiratwije. Hanyuma Nyagatare nayitsinda akagera ibitego biri kuri kimwe. Nibyo ngibyo rero. Hanyuma tujye muri basketball kipe ya mu bagore barimo barakina imikino yabo ya playoffs. Bashaka amakipe abiri azakina umukino wanjye. Mabwo kipe ya Rege ikaba yaratsindaga Kepra minota 81:51 mu gihe APR yo yari yatsinze ikipe ya Groupe Scolaire Marirene amanota 61:37. Ku bwana Afrika. Umugana Afrika y'Epfo na Senegal zabonye itike yo kujya mu gikombe cya Afrika cy'abana b'imyaka 20 kizabera muri Afrika y'Epfo birumvikana. Hanyuma muri Tanzania nabo bakinaga Mashujaa inganya nayo azamu nayo yapfapfanye ubusa ku busa. Dodoma Jiji itsindwa na Simba kimwe ku busa. Yanga African itsinda KMC igitego kimwe ku busa. Max Nzengeri match yanarebwe na Fiston Karara Mayele yari yaje kureba Yanga yahoze akinaga kabisa. Hanyuma rero ngo muri Afrika y'Epfo Fiacre nawe Mamelodi yaramutsindaga baratsinzwe kabisa. Zamareke niwe yatwaraga super coupe. Zamareke yayitwaye itsinda kuri penalty enye kuri eshatu bari bamenye kimwe kuri kimwe.